ubuzima bufite agaciro karuta ka zahabu. Byakumarira iki gutunga magana ukagira amazu ukagira amamiliyoni n'amamiliyoni ariko ukabura amagara mazima, ukagira urutaka impyiko, umugongo, amara, umwijima? Uyu munsi hamwe na Dr. Francis, a public health practitioner, uraza gusobanukirwa uko wagira ubuzima buzira umuze. Hamagara inshuti zawe, abavandimwe, muze twige tumenye uko ubuzima bwongera bukaba bwiza kandi ukarama igihe kirekire. Uyu munsi ndaza kubabwira ku ngingo zikomeye zirindwi. Iya mbere, reproductive system. Gute ubuzima bw'imyororokere bwatungana bukagenda neza ku bagabo n'abagore. Icya kabiri, diabetes. Iyi diabete ni indwara yamaze abantu amaso agahuma, ibibazo bikaba ibibazo. Icya gatatu, turaza kuvugana kuri high blood pressure, uyu muvuduko w'amaraso umaze abantu. Icya kane, turavuga ku ndwara bita aging problem, indwara ikomoka ku myaka. Uko imyaka izamuka, hari ibibazo bikwataka. Byakwirindwa bite? Kuko imyaka irazamuka, ariko ibibazo bikomoka ku myaka twabyirinda dute? Icya kane, turaza kuvugana kuri chronic fatigue, umunaniro udashira wa hato na hato, uri chronic uhoraho, urwaza ute kandi wicute? Kuko hari abawugira bakagira ngo ni amahoro, bikarangira twababuze. Turaza kuba ku cya gatandatu, aricyo cy'ibibazo by'abana. Abana bacu turabakunda, ariko baraducika buri munsi, baragwingira, barakura nabi. Icya karindwi, obesity, umubyibuho ukabije. Nshuti mukundwa, uraza kuva aho umenye ngo iyo mbimenya. Hari ibyagucitse, ariko reka dufatire aho bigereye. Wirinde ibi bibazo, ubuzima bugende neza. Reka duhere ku ngingo ya mbere. Navuganyeho namwe ko tuza kuganira ijyanye na reproductive system. Iyi myanya myororokere ku bagabo igizwe n'ubugabo, ikagirwa n'amabya ndetse na prostate n'ibindi bice bitandukanye ariko biri asosiye. Hari igihe rero abagabo batabyara kuko intanga zabaye nke. Hari igihe intege ziba nke muri raporo sexuelle kuko ku bwonko hatameze neza, amakuru atari gutambuka neza, cyangwa kuko prostate zabyimbye yewe na kanseri ikaba yakwataka. Abagabo hari ibyo kurya bagenewe birinda izi prostate. Abagabo hari ibyo kurya bagenewe, hari regime bafata zifasha kongera intanga, hari ibyo bafata byongera imbaraga muri performance, kuko imirire ya buri munsi bya bintu byaciye mu nganda byongeyemo amasukari, birimo artificial colors, byagiyemo za Irene Peka, ubwabyo byatuma imbunda itazongera kurasa ubuzima bwose. Aha rero turaza kukwereka ibanga n'icyagufasha kurushaho gukomererwa neza. Nta kindi, nutugana kuri Goodrich Life Care hano kuri Herite Villa ku Kacyiru, aho dukorera urenze aho ambasaderi wa Amerika tuye, uraza kuhasanga fitness machine zikangura ibice bisinziriye mugabo, regime nziza zongera ku boostinga libido, ukwezi kumukaba wongeye kuba umugabo nyamugabo, ubuzima bukagenda neza. Ku badamu nuko bajya bagira ibibazo by'imyaka, ugasanga abadamu bitewe n'uko imibiri yabo iremwe ni za organe eshatu, na matrompe cyangwa imiyoborantanga, ni ya magi cyangwa za ovaire ndetse na uterus, ugasanga ama infection yahoraho, ubushake buke, kuma, kutabyara. Ibi byose bituruka ku kuba akenshi umubiri utawitaye. Ukeneye imirire myiza yagenewe abadamu ituma umubiri ubuzima wongera bukagenda neza, hani wacira hari ji z'ubwoko butandukanye ziri fresh, zikiyongeraho food supplement ku batangiye kurwara, ndetse zikiyongeraho fitness machine, imashini zikangura ibice bisinzira byari biri inactive bikaba active, harimo no gusohora imyanda mu mubiri, ya miti ukoresha iringanyiza urubyaro hari ibyo yangirije, hari amasoko yazibye, so iyi irongera ikabizibura, hydrotherapy igasohora imyanda, ubuzima bukagenda neza. Karibu badamu, karibu bagabo, tubaho ubuzima bwiza buzira umuze hano kuri Herite Villa hamwe na Goodrich Life Care, nanjye Dr. Francis. Icya kabiri, navuga ko tuzakora kuri diabete. Diabete ni igihe pancreas idakora neza, metabolism igakora nabi, ikoresha ibyinjira mu mubiri ikagenda nabi, isukari ikaba nyinshi cyangwa ikaba nke. Aha rero ku bagabo bigira ingaruka, ku bagore bigira ingaruka, amaso guhuma, gukomereka ibikomere ntibikire, hakaziramo n'ibindi bibazo bitandukanye bizamo n'impfu za hato na hato, kuko diabete tumaze haba. Diabete yamugaje benshi, ni ibintu urwara ugacika ku byo kurya, wajya mu bagabo ukabura kurya, ukabura kufata, ugahora ku bitogosanya, ugahora ku mboga, ugahora urisha. Ibi byose bituruka ku kutitwara neza. Diabete yaza bitewe no kutakoze siporo, diabete yaza bitewe n'uko wariye nabi, kuko akenshi usanga turya nabi pe, ugasanga urya kurya bitari imbaraga mu ijoro, ugiye kuryama nta urya ibijumba nijoro, nta urya amateke nijoro, nta urya inyama nijoro, nta urya amashaza nijoro. Ibinyamisogwe, ibinyabijumba, ibinyamasukari ntibiribwa mu ijoro, biribwa mu gitondo kare ubyutse, kuko ari wowe ukeneye gukoresha imbaraga. Ni imyaka ingahe umaze wirira uko ubonye? Ugomba guhindura, kuko Hippocrates hari icyo yavuze, Socrates hari icyo yavuze, Imana hari icyo yavuze, bahurije ku kintu kimwe, ibyo kurya byawe bijye mu muti wawe. Kandi umuntu warawivurije ibyo kurya, ntukabereho kurya, jya urya kugira ngo ubeho.
Imana iti mbahaye ibimera byose birimo ibyo kurya byanyu, ninde wabahaye za nyama na za nkarange za buri munsi? Turabirya kuko ari byo bihari, ariko biratwica. Dufite igisubizo cyagufasha kuri diabete. Diabete igakira burundu. Fata neza imiti yo kwa muganga, fata regime tukwandikiye, shyiraho fitness machine, jya muri aparei igabanya amasukari yabaye excess detoxification machine irahari hano iwacu, ubundi ubuzima bugende neza, aho uzaba muzima kandi ugira ubuzima buzira umuze. Hamwe natwe ubuzima burashoboka. Icya gatatu, high blood pressure. Umutima, imitsi itwara amaraso ndetse n'amaraso, iyo bihuye bikora cardiovascular system. Iyo amaraso adatembera neza, pressure irazamuka. Tension ikaba hejuru cyane, ikabya kuviraho stroke n'ibindi bibazo bitandukanye. So umuvuduko w'amaraso urakontrolwa, urawukontrolinga umunsi ku wundi kugira ngo utagutera ibibazo. Bisaba gukora sport, bisaba gukora exercise, bisaba kurya neza, bisaba kunywa neza, bisaba kwiyitaho, bisaba kuruhuka. So dufite icyo bita relaxation center, aho ugera ukinjira mu marembo gusa ibibazo bigashira. Ndabizi ibibazo birahari, amakredi ya banki, akazi katagenda neza, akazi kenshi, umushahara mutoya, ugasanga abandi ni stress z'amashuri, abategura ibizami barayigira, abakora ibizami bakayigira, abakozi barayigira, abakoresha bakayigira, abagabo barayigira, abagore bakayigira. Stress iri hanze ni hatari. Relaxation center yacu igufasha gukira ibyo, kuko ubona massage zibita deep tissue ituma amaraso yongera agatembera neza, ubona massage zitandukanye za relaxation ituma urongera ukamera neza. Hamwe n'abastaff b'abahanga babyize kandi bakaminuza, ureba hano mu kigo cyacu massage bazagukorera izahindura ubuzima bwawe, amaraso yongera atembere, tension yongera ibe normal, ndetse kugeza ubwo uzumva imeze nk'iyagahinja gatoya. Ubuzima burashoboka hamwe natwe, ndetse n'imirire myiza. Icyakane nabwiye ko tuza kuvugana ibijyanye n'imyaka, aging problem. Hari indwara zidukomoka ku myaka ku bagabo ndetse n'abagore. Abadamu ntibashaka gusaza, abagabo ntibashaka gusaza, ariko cyane cyane abadamu. Guys, reka nkubwire ngo imyaka izazamuka muri IT, ariko bitewe n'imirire yawe, bitewe n'uko witwaye, uzakureba azajya gukikira imyaka mike cyane. Hari urebe ukabona arashaje kandi imyaka ikiri mike, hino ukabona cyari muto kandi imyaka itarasaza. Nibanga ntarindi anti-age. Kubagabo yibikamwo imyaka igasubira, kubagore yibikamwo imyaka igasubira inyuma. Nubanga isazura ibice byose by'umubiri wawe, kuva ku birenge kugera ku musatsi, ukongera ukamera neza. Abadamu rero, premenopause na menopause problem, bwa bushye mu mubiri, za kanseri, bya bibyimba, tukabiboneye igisubizo hano muri Elite Villa hamwe na Goodrich Life Care hano Kacyiru. Bya bibazo biza mu mubiri bigomba guhagara. Kubagabo nuko prostate kubyimba, indwara zikomoka ku myaka. Inyama zo ukusaza niko n'inyama z'umunda zisaza, imbyuko birasaza, umwijima ugasaza, amara agasaza, igifu kigasaza, umutima ugasaza, bigatangira gukora nyine nk'ibishaje. Hari product ufata bigasubira ku murongo, anti aging. Hamwe natwe uzabona byinshi n'uruganda rwacu The House of Vitamins Industry, Nature's Way idusupplying, ikorera muri Amerika. Tugufitiye ibintu byiza kandi biryoshye kandi bihindura ubuzima bwawe. So tugane. Believe me, ntabwo imirire besinga kuri groupe sange yawe. Ushobora gusanga duje groupe sange ariko mbyibushye cyane, wowe unanutse, ukuzeje nkiri muto, kurya ntibizaba bimwe. Imirire besinga kuri physical assessment, nyuma yo kugupima with our machines nk'aba nutritionist, tukubwira uko ugomba kurya. Umubiri wawe ufite alcohol nyinshi, gabanya isukari yawe nyinshi, gabanya ibintu biba bikeneye bifate. Ariko usanga ubaza umumama tukwarurire umuceri, ibitoki, no, jinzuka yanjye ntikunda umuceri, nikundira ibirayi. Ese ukaburira inzoka? Wakabura iki byo kurya bijyanye n'ibyo twakwandikiye? Mbere yo kurya, mbere yo guteka, banzuze hano iwacu, personal ngupime, nkwandikire ngo dore uko ukwiriye kurya, uko igiye ngo uzarye ibi, uzanywe ibi, dore ibyo uzahagarika, dore ibyo uzitaho, aho ngaho uzagira ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Turwanye indwara z'ubusaza tunyura muri fitness machine zikangura ibice bisinziriye, tunyura muri detoxification machine dusohora imyanda, dukora swimming, twoga, twinanura, ariko turi kumwe n'abaprofesiyoneli, dukora massage zagenewe gusubiza imitsi ku murongo, tari za massage zisanzwe usanga umuntu agukoraho nawe ati protectinze. Hari indwara zandurira mu byuya, abenshi bazandurira muri salo, muri za massage n'ahandi, ugasanga ugukozeho kuko yari afite ikibazo nawe uracyanduye. Hari indwara tuvuga no kuri hepatite yandurira mu byuya,
nyanga bagiye bakurikira ku mateleviziyo mwabonye ibiganiro twagiranye na ministeri y'ubuzima ko mu byuya gukoranaho abantu batiprotekti bishobora kurwaza dufite ibintu hano biri professionnel bitagutera ibibazo bigukiza ibibazo wijya muri massage aho ubonye wikora sport aho ubonye aho bakora ku mashini akajya byuya nawe kongera ugafataho ahubwo gana ahari ikigo cyabigenewe cyabigize umwuga hano muri Goodrich Life Care reka twumve ubutumwa bwa ministeri y'ubuzima kuri hepatite mu mwanya muto hanyuma tugaruke kandi dukomeza tubabwira uko ubuzima bwanyu bwarushaho kuba bwiza kandi cyane twabonye ko rushoboka ko igihugu cyacu gishobora kuba cyane imbere indwara ariko nanone dushishikariza abanyarwanda kwirinda kuko ntacyo byaba bimaze kuvura abarwayi ariko hakongera hakavuka abandi banduye twahora muri ibyo ngibyo icyo dushishikariza abanyarwanda ni ukwirinda gukoresha ibikoresho bidasukuye nk'abogoshi abakora muri salon de coiffure kudasangira ibikoresho byo kwiyogosha ubwanwa kwirinda ibintu byose byakwanduza bigukomerekeje no kugira isuku muri rusange ariko n'ahantu hahurira abantu bakoresha ibikoresho bishobora gukomeretsa hakaba isuku idasanzwe ikindi ni ukwirinda imibonano mpuzabitsina idakingiye ikindi ni ukwisuzumisha kugira ngo umuntu amenye uko ahagaze yirinde kwanduza mugenzi we cyane cyane nk'ababyeyi bashobora gusama cyangwa baba batwite kumenya uko bahagaze mu bigo nderabuzima mu bitaro barasuzuma mu buryo bafata ingamba bakareka kwanduza abandi yangira ko mwumvisha ubutumwa bwa nyakubahwa minisitiri w'ubuzima hababwira ko hepatite ari icyorezo kandi yandura hano iwacu turaguprotectinga turagufasha tukwereka imbere n'abamaze kurwara imirire irahari yatuma ubuzima bugenda neza dushimira leta y'u Rwanda ko itwitaho buri gihe ikaduha inama uburyo bwo kwirinda izi ndwara zitandukanye so ntabwo rero tugomba kuvura abamaze kurwara gusa turinde n'abatararwara kuko kwirinda biruta kwivuza so reka tuvuge kuri chronic fatigue uyu ni umunaniro uza ukumva ni ibisanzwe ugasinzira uri mu kazi cyangwa ukaryama uri mu bururuka buri bitotsi nawe ukajya wumva ko unaniwe guys iyo ubonye imodoka yatse amatara menshi utamenyereye muri tablo urayiparika ugahamagara umukanishi nawe ukimva umunaniro udasanzwe parika akazi hamagara umukanishi witegereza kujya mu bitaro hamagara umuganga umukanishi wawe ni jewe umukanishi wawe ni dokiteri wawe apime arebe what happens umunaniro ugeze kuyiherevo hanyuma turwane n'ukuntu dushobora kugusubiza ku murongo relaxation center ya Goodrich hano muri Elite Villa ku Kacyiru yagenewe kugufasha wambaga izo nimero ziri hasi barakwereka uko wamunaniro ukira kuko uwo munaniro urwaza diyabete hypertension impyiko zikanarwa umubiri wose ukarangira ugasanga ibibazo bitangiye kuba ibibazo so work with us ikibazo tuza kuvuga uko tukagikemura cya gatandatu ni indwara zifata abana bacu baragwingira bidaturutse ku kuba babuze ibyo kurya just behavior change ubu twiyemeje kurwana niki kuko buri munsi tugira ibiganiro bitandukanye abona bicaye baje kwiga bari kwiga nyine umudamu twita ryate umwana muto bamugaburira bate ibyo kurya by'umugabo ni ibihe by'umugore ni ibihe ntabwo ari upfa kurya uko ubonye no abahanga barabivuze Hippocrate yarabivuze yavuze uko tugomba kubaho kandi na Socrate yarabivuze Kayini Imana yarabivuze ibyo kurya byawe biba umuti wawe mu ndwara wivurisha ibyo kurya wiberaho kurya rya kugira ngo ubeho ibyo byose rero ugendeye kuri by'abahanga bavuze n'abashakashatsi hano amasomo arahari kandi iyo tukwakiriye nk'umukiriya wacu tuguha amasomo pe tukujyana mu gikoni tukakwigisha uko bitegurwa nyuma yo kukwigisha ibyo ari byo kuko turya nabi mu nyanya mu mashuri bateramo kiyodani na detani bashyiramo imvaruganda ubika muri firigo igihe kirekire ugiye kwiharanywa kiyodani n'uriye neza rya salade y'amashu n'inyanya iyo ingasire se akawunga iyo si igikomana y'amenyo arafunguka iyo uriye bya bintu uriyemo n'amafu y'ibyuma kutese wumva kutagomba kutugana urya make ukazivuza menshi kandi kwironda biruta kwivuza so tugane tuguhe ubuzima bwiza buzira umuze turarinda tukagufasha ku buzima bwagenda neza kandi cyane abana bawe rero twigisha ababarera twigisha ababatekera twigisha umubyeyi ubatwite uburyo ubuzima bwabo bwaba bwiza kandi cyane so tuganire umenye uburyo abana baba happy kandi bakagira ubuzima bwiza iminota yabo ikazamuka ntibarwaragurike buri kanya kuko dufite igisubizo kuva muri Nature's Way hamwe na House of Vitamins Industry hamwe na Goodrich hamwe na Dr. Francis ubuzima buzagenda neza uyu munsi turaza kuvuga kandi kuri obesity n'umubyibuho ukabije ni igihe ibiro bitamacinga n'uburebure ni igihe ibiro byabaye byinshi kurenza ukureshya nawe urabibona iyo utangiye gukanda ukumva ibipfurugunya aha wakanda ukabyumva wakanda ukumva ikinyama be careful mom be careful dad kuko ushobora gupfa anytime iyo bya binure bimuvinze bikagera kuri valve z'umutima zirafunga ntizifungure nyamubwo benshi bapfa bavuye muri sport mbere ya sport yariyo yose mbere ya massage yariyo yose ukeneye physical assessment
tukumenyere siporo wemerewe ni iyi hari usanga nyoga igari karitirashize arashize mu mazi hari usanga akora abdomina afite ikibazo cya slip disc hari usanga ari kuri body shake prostate zarabyimbye hari usanga akora masaje afite blood clotting hari wamara kogosha bagasiga after shave n'intoki yo gusiga wenda arwaye be careful rimwe mu mezi atatu ugomba kudusura tugupime physical assessment ireba nibiki ubura nibiki byabaye byinshi bije byo bibakorera ku iheritime nicyo tubereye hano book your appointment now tugukurikirane tukwereke uburyo wagira ibiro byiza believe me ukwezi kumwe ameza tuzaba ufite ibiro ukeneye agataye keza wambara ukaberwa wambara ugatemeza ntabwo imiri bijyana n'amagroupe yawe usanga ahubwo bijyana n'uko physical assessment twakoze bitewe n'ibyo ubura n'uko uhagaze kuko buri muntu uko ahava akagera afite uniqueness ze ikansohereza ku bimenyesho bya stroke ibimenyetso bya stroke abenshi bicwa na stroke kuko abantu barenga 180,000 buri mwaka barapfa bishwe na stroke n'uburyo icyo cy'umubiri kiba paralyzed paf bigajyana na blood saturation yawe ugasanga ugize ibibazo dore ibimenyetso bitandatu uzareberaho ukamenya ko utangiye kugira ibi bibazo bikomeye birimo na ya mitsi y'ubwonko igira ibibazo kandi kangirika so icya mbere high blood pressure ukigira umuvuduko w'amaraso uri hejuru menya ko ufite tendance yo kugira stroke nta kindi niba waratangiye kugira blood pressure tugane tuguhe inama icya kabiri vision problem hari igihe utangira kureba ikintu ukakibonamo bibiri ukajya ubona double ukibona ikintu umwe bibiri be careful kuko ibi birangiza bishobora no guturuka kuri telefone computer television kuko wagigira amareyo menshi electromagnetic radiation be careful visitors icya gatatu wareberaho ni numbness cyangwa se side of the body ukumva umwitangiye kuba paralize ukajya wumva hari ibinya ibicuro ku jisho umuntu uri kugucika akaguruka ari kugenda be careful ugomba kwirinda kuko kwirinda biruta kwivuza ikimenyetso cya kane ni igihe ugira fatigue umunaniro uhoraho ukumva urarushye kenshi ukumva umugongo urarushye ukumva umubiri urananiwe ugomba kuza tukagukurikirana ko dufite assessment tugukorera tukaguha treatment izagufasha ubuzima bukagenda neza icya gatanu ni migraine umutwe w'uruhande rumwe ukajya uhora n'umutwe ni ikimenyetso ugomba kwitondera kuko byatangiye icya nyuma ni ukugira intugu sasa zitangiye kugagara ukumva mu bitugu harakubabaza ijosi rimwe na rimwe ntupfa gukebukura kata nk'ikamyo be careful muri good rich life care hano kuri Erite Villa ku Kacyiru tugufitiye ibyiza byinshi turagupima tukamenya uko umubiri uhagaze tukaguha inama turagufasha dukoresheje fitness machine zikangura ibice bisinzirizo n'abantu banyuramo tugufasha dukoresheje piscine zabigenewe z'amazi ashyushye ndetse nakonje tugufasha dukoresheje hydrotherapy zohora imyanda mu mubiri tugufasha ku mirire myiza ndetse tubigutegurira hano ako kanya mu gikoni cyacu cyabigenewe kiri special tukanakugishukuza bitegurira iwawe tuguha amasomo azagufasha ubuzima bwose hamwe nanjye Dr. Francis ubuzima buzahinduka Erite Villa unyura hano aho ambasaderi wa Amerika atuye ukimanuka aho ngaho kata munsi igipangu cye hanyuma ukarenga igipangu kimwe uzabara handitse Erite Villa uze tuguha ubumenyi izo telefone ziri hasi zose wazihamagara twagufasha twakuyobora tukakugeza aho dukorera wasura iyo website ya www.mugangaonline.com ukamenya byinshi muri serivisi dutanga dukora iminsi yose kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere book your appointment uze tugukurikira ntacyo byakumarira kugira magana ukabura amagara mazima hamwe natwe ubuzima buzahinduka hamwe n'abakozi baba expert twakuzaniye ubuzima buzahinduka turi kumwe rero bye bye welcome home.